iyi ni barada vibes. Ahanga ndimo ndatanga ingero z'urushako rutari rwiza, urushako rutazaguteza imbere ahubwo ruzakurangiza. Kera wari umuntu wuje ubwiza ibyiza, ariko uko iminsi igenda yisunika urushako rwatumye utizera, ibyishimo byabaye bike, ntukiyitaho, wumva wiyanze, ntugisinzira neza. Hari n'igihe bigera ukamera nkaho utangiye kwibagirwa kubera ibibazo byo mu rugo. Ahangaha mwibuke turimo turareba urushako, kwa kundi umuntu ashaka urugo ariko yagera mu rugo ugasanga ntabwo atera imbere, arasubira inyuma, ugasanga ibintu birimo biragenda biba bibi. Ese ibi bintu niba birimo bikubaho ni icyo ukora kugira ngo uveyo? Akenshi umuntu akavuga ngo abana banjye, ukareba inyungu zindi zitari abana, ukavuga uti sinava muri ya rugo. Ariko ukareba ese abo bana uyu munsi urabarera bakure bazagende, bagiye bo ari abantu cyangwa barashize nabo? Kuko rega ibintu bibera mu rugo nabo bibagiraho ingaruka. Abo bana uri murengera ngo utava muri urwo rugo, urabizi ko ari abana cyangwa bararangiye, nabo bameze nkawe. Ese inyungu ugamije, ikintu gituma utava muri urwo rugo, uyu munsi yishyize ku munzani koko ubona ugifite? Kuko ushobora kuba urwanira inzu, urwanira imitungo, bikazarangira n'iyo mitungo ntayo utunze. Turimo turareba urushako rutaguteza imbere ahubwo rugusubiza inyuma. Nari ndimo mvuga ngo mbere wari umuntu wuje ibyiza, usa neza, useka. Uko iminsi igenda yisunika, kutizera byakubanye byinshi, nta byishimo ufite, nta gukiyitaho, urisiga amavuta ntagufate, wumva wiyanze, ntusinzira neza. Hari igihe wibagirwa n'ibintu ukibaza impamvu wabyibagiwe. Ni ingaruka z'ibibazo ufite muri urwo rugo. Wumva umeze nk'uboshye, ukabona inzira zose zifunze, ukabona nta kuntu wabaho uramutse uvuye muri urwo rugo. Wumva umeze nk'aho ucungwa, ibyo ukora byose ni itegeko. Iyo ukoze ikintu batagutegetse cyangwa se batakubwirije gukora, bisaba ko wisobanura. Niko muri urwo rugo bimeze, ni rwo rushaka urimo. Hari igihe ushakana n'umuntu mu minsi ya mbere akakwereka ko uri uwo kwizerwa, akaguha buri kimwe cyose, akaguha liberite. Ariko uko iminsi igenda, uko iminsi ishira, uko mubanye umwaka, imyaka 2, akagenda bigabanya. None ugazashiduka ibintu byose yarabiretse mu buryo nawe utasobanukiwe, cyangwa se ukagira ngo byari ikinamico. Arakumanipira. Hari abantu bazi kumanipira, ugatangira uri umuntu bikarangira uri ikindi kintu, n'abantu bakuzi bibaza uyu muntu byagenze gute. Ese iyo urebye imyitwarire yawe ubona waratangiye guhinduka, cyangwa warahindutse, warafashe indi myitwarire nawe utiyizi, warahindutse koko mu buryo budasanzwe, cyane cyane mu myitwarire itari myiza? Ese uwo mubana yagutandukanyije n'inshuti zawe, abavandimwe, umuryango, ntimukivugana? We avugana nabe, ariko wowe abawe wapi? Warabaretse? Ni ko urushako rwawe rwakugize? Ese uwo mubana cyangwa se uwo mwashakanye yumvikanisha abantu kumerera neza, kandi ko ibyo murimo mukora mwabyumvikanyeho? Kandi ku rundi ruhande wowe nawe urabizi neza ko arakwangiza, aragukubita, ariko kubera ubwoba ufite cyangwa ubwoba yakubitsemo ntubasha kubivuga. Nta muntu ushobora kubwira ibyawe, agenda avuga ibyawe byiza cyangwa avuga ukuntu umeze neza, umerewe neza, ariko wowe ubizi yuko nta kigenda kandi udashobora gutinyuka kubivuga kubera ubwoba. Hari igihe ugira ubwoba ukumva ashobora kukugirira nabi, ugahora uhangayitse, uvuga uti kanaka noneho biragenda gute? Ibi byose ni ibimenyetso by'urushako rutazakugeza ahantu heza, ahubwo n'urushako rukwangiza. Bibaye byiza ubishoboye washaka umuntu ubwira, umuntu wizeye ubwira, akagutabara, ukamubwira ibyawe kugira ngo amazi atazarenga inkombe. Ese uwo muntu mwashakanye ni umuntu ufite amasura menshi, arihinduranya ku buryo nawe utazi ngo bimeze gute? Mu kanya gato akaba arasetse, mu kanya gato akaba yabaye umubi cyane, ku buryo ugira ubwoba bwo kuvugwa uwo ari we, kuko utekereza ko abantu batazabyumva. Hanze bakaba bazi umuntu mwiza use kugira ute, kandi wowe uzi undi muntu utandukanye nuko ameze, ku buryo utekereza yuko nuvuga uti ni umugome, arankubita, abantu batazabyemera. Niko uwo mubana ameze. Ese agukoresha imibonano mpuzabitsina uko ashatse, aho ashakiye, n'igihe ashakiye, wowe nta burenganzira ufite bwo kwanga, bwo kumubwira uko ubona ibintu? Ese uwo mwashakanye arabeshya?
ntiyemera amakosa ye ndetse ahindura ibyo wavuze kugira ngo yivaneho ikosa agaragarira abandi nk'umwere. Iyo utinyutse kubivuga ukabibwira abandi birangira aguhindutse ugasigara ari wowe umeze nkaho uri umunyamakosa. Ibi ikintu bitera rero bitera yuko nawe utangira kwishidikanyaho. Abantu bagenda agahita yihinduranya akakubwira amagambo mabi. Buriya se wari uzi ko ugiye kwerekana iki? Cyangwa se rimwe na rimwe akakubwira amagambo meza kugira ngo wibagirwe ibyo amaze kugukorera. Umaze kubimenyera ku buryo wabifashe nkaho ariko ugomba kubaho, kugomba kumwakira gutyo. Ese ye uwo mubana ntajya kubaza uko wiriwe? Iyo urwaye nta kubaza ko ukumerewe? Wamaze kubyakira ku buryo wumva ariko bigomba kumera, nta gitangaje kirimo. Ariko iyo hari ikintu wagushaka ahubwo akubaza uko umeze, uko wiriwe. Niko bimeze. Ntukimenya gahunda ze, ntuzi uko amafaranga akorera cyangwa se aho akura amafaranga, ntuzi uko bigenda, ntuzi uko akoreshwa. Nta burenganzira ufite bwo kubaza cyangwa se kubimenya. Niko usigaye umeze. Yo, mbega urushako. Turimo turavuga rero ku rushako rushobora kuba rukwangiza, rutazaguteza imbere. Ushobora kumbaza uti se baraduri murabivugira iki? Kubimenya, ukamenya aho uhagaze. Kuko mu buzima rega hari igihe wicara ukavuga uti navuye aha. Ukireba mu gafoto ukavuga uti kera nari nanutse ubu narabyibushye. Kera nari mbyibushye ubu narananutse. Kera narigaga ubu narize nararangije naraminuje. Kera nta kintu nagiraga ubu ndatunze mfite ibindi. No mu rugo rero ugomba kwisuzuma. Urushaka ufite uyu munsi rurakugeza he? Rukuvana he rukujyana he? Ni muri barada vibes. Uyu munsi turimo turarebera hamwe ubwoko bw'ingo, ariko tukanyuzamo tukareba n'urushako rutaguteza imbere kugira ngo urumenye. Cyangwa mugenzi wawe, umuvandimwe wawe naza kukubwira akakubwira ati kanaka mfasha, kanaka mbona bimeze gutya. Ntuzamutere utwatsi ko kuzamufashe kuko azaba yaguhisemo nk'umuntu yisanzuye, nk'umuntu yumva koko hari icyo wamufasha. Rega no kumwumva ukamutega amatwi bishobora kumufasha. Ntimugifite icyerekezo kimwe ndetse ubona ntabyo akitayeho. Nk'abashakanye bino birababaje. Ese mu rugo rwawe uwo mwashakanye akumvisha ko igihe cyose urinjije, akakugereranya n'abandi, akumvisha ko nta gaciro ufite? Iyo umwitegereje mu maso ubona nta byishimo agira, niyo bifite n'iby'igihe gito. Akwitura umujinya utazi aho uturuka, kandi iyo unezerewe we abona utanezerewe. Ariko ku rurimi akakubwira ko akwishimiye ndetse iterambere ryawe rimuhungabanya. Ubonye promotion ku kazi ntabwo ayishimiye. Uraseka, guseka kwawe bikaba ikibazo. Kunezerwa kwawe ikintu cyose kigushimisha agakora ibishoboka byose kugira ngo kive mu nzira. Urasohotse ujyanye n'abadamu bagenzi bawe cyangwa n'abagabo bagenzi bawe, bibaye ikibazo. Yishimira ibibi bikubaho, iterambere ntaryishimira. None se niba atishimira iterambere mwarabanye, riza mu rugo nawe akaryungukiramo, amaherezo nayahe? Ese nta cyizere kiri hagati yanyu? Ntacyo kuvugana mu gifite nk'abantu babana? Ni byinshi cyane umuntu yavuga ku bimenyetso cyangwa se ku rugo urushako rushobora kuba rukwangiza, rutazakugeza kure. Niba rero wisangamo ukaba ubona ibi bimenyetso, ni byinshi ariko muri bikeya cyangwa byinshi wabonyemo, igihe kirageze yuko witekerezaho. Igihe kirageze yuko ushaka ubufasha. Kuko rega ntago kubaho neza ari ukurya no kwisiga no kwambara neza ukagaragara inyuma kumeze neza, ariko imbere ushenguka ushira. Iyo imbere hatameze neza n'inyuma ntago hameze neza. Waruzi ko hari abantu benshi bagufasha? Waruzi ko hari abantu benshi bakumva? Waruzi yuko hari abantu babasha kugutega amatwi? Ikibura nuko babwira, nuko wizera uwo muntu ukamubwira. Reka rero nkwifurize kubona umuntu uzabwira ikibazo cyawe akakumva akagutega amatwi. Reka nkwifurize kubona yuko ushobora kuba ufite ikibazo ugakora ku buryo uzakivamo. Wibuke yuko ufite abantu urera, mufite urugo rwawe. Rega nawe mbere yo gutekereza abandi nawe itekerezeho. Uyu munsi ubuzima bwawe bwo mu mutwe bufite agaciro kuko uri uw'agaciro. Ukeneye kubaho neza. Igihugu kiragukeneye kandi kigukeneye uri muzima, udashenguka ushira. Reka nkwifurize ibihe byiza, nkwifurize kubona ibyiza, nkwifurize kubona uva mu kibazo ufite. Nari barada, iyi yari barada vibes.